igihe kigeze, sibyo? Hari umuntu wagiye kureba, urumva, aho uko biri kose ntabwo ndi butinde, sibyo se? Tujyane se? Oya, ntabwo twajyana kubera yuko uwo muntu nyine. Yesu we! Uyu mugabo cece niwe nari ngiye kureba, ni chéri wanjye. Ishobora byose, aratangiye. Uyu mugabo ashobora kuba asanga Ntabwo ari uburaya. Ashobora kuba asanga. Ahubwo nawe urabona N'uyu chéri nguyu ni we. ntabwo yaduhera rimwe kuri wucece, kandi nubwo turi abavandimwe. Tarafure, ntabwo twasangira chéri. Nyine birumvikana, nta kibazo, reka ngembe nkucitse, sibyo? Yego. Ntari turi bwongere guhura neza noneho. Gabanya uburaya, gabanya uburaya wa mugabo. Akana. Gabanya uburaya, gabanya uburaya, gabanya uburaya. Oya, ntabwo, uko biri kose ntabwo kakeguka cyane. Waretse tukajyana da. Oya mwana we, ubwo bugiye, urumva, ugiye ahubwo turi buhure, urumva, nanjye ngiye kumureba, sibyo se? Turi bwongere dusubire. Mbakira tanu. Hano. Ariko uretse tukajyana. Oya, ntari uwo turi bwongere duhure. Sawa, tubanane ngarutse. Ntari boy. Oh. Biri kose chéri wanjye, ngo petit frère nawe ngo ngaragi ngiye kwirebera amakuru w'uncece ataha, muko biri kose nta ngo nitujyane tujyane aho kagenda ubaho, ahubwo reka nikomereze ebare bume ntabwo mbizi. Bagiye namubona tubone ko yateze ko turi buhure. Aho twavuze turi buhure ntabwo ndimo kumubona, ariko reka ngo mbese ngende basanga. Niba chéri wanjye ari bugire ikintu amari, niba atagira ikintu amari. Uyu mugabo ashobora kuba asanga. Ugize ngo N'uyu nguyu ni we. Igipome. Umeze ute? Uraho neza. Uraho. Oh. Sa umeze neza kuko numva ugiye kumvuna. Eh. Numva ugiye kumvuna be. Ntabwo nakuvuna ubwo se. Umeze ute? Bimeze neza. Sura nimba yitaje kuko wambaye imyenda imeze. Izi ni fitiye nawe kandi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Imyenda icitse gusa noneho no mu Aya ntabirenze. Ah, kare. Le monde part en couille. Ubu nakujyana mu rugo ngo dore umukwe. None. God have mercy upon us. Wowe noneho ndabona ariko mbonaga kuri telefone ndi kurebera muri rinete, ni wowe? Ni njye wumva. Shara mwiza, ariko ni uko wambara ibyenda bibi. Ndi mwiza? Ni uko wambara ibyenda bibi. Hoya. Bicitse. Bajya bavuga ngo nta mwiza wabuze inenge. Na nyiraho aho kugira amabinga. Wabimenya. Nta kibazo. Reka nongere negekeho. Aba utayandeberamo se kandi nyakurusha. Umva se. Ese ya gahunda twavuganye byagenze bite? Urashaka uduciringe se? Yes. Ntacyo bitwaye. None se urabona John duheruka tuvugana ujya amakuru wundi. Ariko ubona ko wuncece ubundi ni ibi. Allah! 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 Ibyo se ni ibi. Wowe no yo kasi. Ariko uri buncece ntabwo. Ntacyo basi ne. None se Ndakumva. Ngwino werekana tuba duhagaze, urumva? Yehe. Tukomeze tubikurikirana. Ntariwe kagifuku. Komeza ibyo ntari sibyo se? Ntacyo bitwaye. Ah, uri cyiza. Igihe nagendeye ntarenga umutaru amaguru nta nubwo nkikiri gushingura ngo bigendekesha urandebera ntagiye narushye sindi kurenga umutaru. Ariko nyamara ubu nta kuntu nacira nzira ya ruguru ra. Kanci ya ruguru sha. Kanci ya ruguru n'ubundi no. Allah! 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 Reka nzi. Reka nce hano sha. Hariya n'ubundi. Reka aho ndabona ariya kure. Reka nicire za panya. Reka ngende rwose. Wenda aho hambere hafi. Aho hahandi. Urumva ibintu ndabona ari wane. Ibintu ni neza kabisa. Rero Yesu we. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Ugize ngo iki? N'uyu nguyu ni we. Sibyo, kandi urabona aho igihe kigeze. Bwije ndabibona pe. Nta kintu si ubu ngubu wansayide. Oya, babaye uretse haracyari kare, mbese ntabwo wari unkumbuye? Nari mukumbuye yego, ariko mwana numva mfite n'ifemba tu. Oya, babaye uretse nawe ntukagire amashyushyu. Rega agati kireza. Oya, ibiryoshye nyine biryoha n'ubundi ndabizi ko uba ubikumbuye cyane, ariko tube tubituzaho. Ese agati kireze kandi nkaba numva kagiye gucika, biragenda bite? Wajya ureka ko ibitetse neza ari byo biryohara. Bitetse neza. Wowe ukaba uretse tukaganira, noneho urukumbuzi rwashira ibindi tukabikora. Turateka. Tugendane ibihiye, icyo utumva ni iki? Mugendana ibihiye. Cyane rwose. Mugenda mutetse muri make. Oya, ntawe uri kubifata uko bitari rwose. Ndetse ntabwo uri umuntu mukuru. Urashaka kuri buncece ubundi nkawe bite? Nahise mbyumva. Urumva wambwiye ngo mugendane ibihiye, urumva ko mugendana ibihiye rero. Kandi natwe tuba dufite inkwi zo kugenda tubitwikisha gahoro gahoro. Ubwo urabona nyine kwaje nitujya kugira nyine amasahane, urumva twarura nyine dushyirayo, si byose nta ribi. Oya, reka tube Noneho ni sawa rero. Ibara afere ya kera ibara, ariko garafere banza yazamutse ahangaha. Garafurere ashobora kuba garafurere naha sha, naha ngaha yaciye. Reka nza ahubwo nkwereke Garafurere zamuka. Subhanallah, sanu. Nana kafra. Photo. Hano naho yaciye cyane. Araza. Ayé mi tèmi bá mi. Jesus. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Jesus! Jesus! Ubu ndabafashe, nta bindi ndabafashe. Rafe, ni wowe cyangwa ndarota? Amagambo ni abiri nkeneye. Njyewe. Irindi ndagusabye abiri. Ngayo yose. Sawa, mukobwa cyangwa se mademoiselle? Jesus! Jesus! Mu nzira gutya yigendera. Muhuriye mu nzira yigendera? None se garafure, aho wambwiye ugiye nisanga aho ngubu? Nari nkubwiye yuko ngiye guhura n'umuntu. N'uyu mwahura? Uwo muntu rero ureba. N'uyu nguyu? Yes. Yesu we. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Ugize ngo iki? Ashobora kuba asambana. Iyo dupfana. N'uyu nguyu ni we. Kure, uyu muntu ni seri wawe? Arabeshya. None se ahubwo wowe utarizimba mu magambo, uyu muntu uramuzi? Uyu muntu ndamuzi. Rero ntabwo umuzi kumundenza. Ntabwo kuko nabera njyewe pale satani yamaye kabisa, mimi nakwambia. uyu. Ayayayayayayaya, bihinduye isura, nabishe karabaye. Uratwica ute? Reka nze sha, reka nze sha, reka nze sha. Reka nze. Uzuzanye iki? Reka nze shaho kagabo gahemba kandi kati suri garafurere None sinkubaha. Yehe. Eke kuri iyi nshuro rero ndaje nkwereke. Ngaho nyereka ndebe. Amahirwe ya nyuma. Eh. Amahirwe ya nyuma. Eh. Uyu muntu uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? N'ikimenyimenyi sibyo no kumumenya no kuri wuncece twarabirangije. Chéri, uremera ko uyu muntu Ugize amaze ngo iki? kuwuncece? Njye namumenye uyu munsi, ntaho muzi. Uri kubeshya nde? Ntabwo ari kukubeshya. Ko umuntu umva ikimenyimenyi, hariya hino utahasanga za boro Nta akoresha iwacu nta wuncece. muntu wigeze yiyahura, iwanyu Ijisho bariyahuye se? ry'ibumoso rikuremo. Ijisho ry'ibumoso ndikuremo. Yego. Okay, uyu ni chéri wanjye rero. None se buretse gato. Eh. Urabizi twubahane. Yego. Nubwo uri petit frere, hari ibidasangirwa. Ntabwo twasangira imyumbati n'ibishyimbo, umuceri, akawunga, inyama, ntabwo twasangira wuncence. Ubu rero twubahanaga, ariko ubu ntabwo amazi gakiri gagandi bro. None se chéri? Chéri. Abaretse, please wait. None se bro, ufite ibimenyetso bikwemeza ko uyu mugore ari uwawe? Ikimenyimenyi, ugenda ubaze byanafasha. Yanafashe. Nudasanga ngiye tugobokanye hariya mwapfakaye, amanuka hariya muri gobyore hariya, genda batsinze. We kwivugira ko uri kumubeshyera. Nyamba byanafasha, ubwo n'ubundi ndabizi neza muyamusangira nta bintu byanyu. None se chéri, nawe ijambo asigaye ni iryawe. Uyu muntu ni iki cyawe? Naruka uducisha hirya no hino. Ariko wasetse. Eh? Banza Uyu muntu urebe ni iki hano. cyawe? Banza urebe. Ariko reba. Bitabona ni iki? Ubu uyu no muntu koko urabona muri hino. Arafure, kuki uri kunkinisha se n'ubwo? Ntabwo nagukinira bujenesi cyangwa bubaro cyangwa bukarere, ahubwo uyu.